Bakunzi ba filime nyarwanda, noneho, bakunzi ba filime nyarwanda, noneho none. Nta muntu udakosa. Cyusa, ni wowe wateye inda Isimbi? Reka nizere ko umeze neza, uwo mukunzi w'inzira y'umusaraba. Aho uherereye hose ndagusuje, kandi wumve ko tubahoza ku mutima, wowe ureba inzira y'umusaraba ndetse nawe uyikunda. Reka mbanze ngusuhuze kandi nkubwire ngo icyumweru cyiza, cyangwa se ugire umunsi mwiza. Ese wanyweye amata? Nizere ko mumeze neza. Rero wowe kutarakanda subscribe, ndizera ko uyu munsi ari cyo gihe cyo kugira ngo pyondapyondeho, ndetse nawe wayikanze ndagushimiye cyane gukomeza kudukurikirana. Uko tugiye twauploadinga, uzajya ugenda ubona projet zacu za buri munsi, turebera hamwe kandi duhana n'ibitekerezo ku bintu byerekeranye n'uru rugamba turimo, n'iyi si turimo. Ndetse baravuga ngo ni inzira y'umusaraba koko. Uko bimeze mu isi mbabona ari inzira y'umusaraba. Ese wowe uri gukurikirana ino videwo urabibona gute? Umubyeyi aragira ati: "Weho Isimbi, niba utwite ntugire ikibazo, byara umpereze umwana wanjye, umwuzukuru wanjye, ubundi wikomereze." Undi nawe ati: "None se ubusugi bwanjye cyangwa se umwanya nataye ku muhungu wawe bizagenda gute? Hari ikiguzi kibirimo?" Ese uyu mubyeyi igisubizo ubu ngubu araza kubona ari iki? Wa mugani nimba barateye inda, undi akaba avuga ati: "Wowe mumpereze umwuzukuru wowe ukomeze," ubusugi bwe bwo buragura iki? Ah sha, ni ikibazo wibaza nanjye nkibaza. Fabiola nawe akagira ati: "Ngewe nubwo nakuyemo inda, ariko ntabwo norohewe, kubera iyo umuntu akuyemo inda ni ikintu kiba kitoroshye cyane, bimugiraho ingaruka iyo atagomeje kwitabwaho ngo ajye kwa muganga. None amaherezo yaragenda gute? Noneho Mukantambara ko yamuhaye imiti yo gukuramo inda, ubu ngubu azamuha n'imiti imuvura neza, cyangwa azamuhorera amutererane gutyo, bitewe n'ukuntu Fabiola yahemukiye Mukantambara ariwe mukuru we?" Ese nka uri kureba ino filime, muri commentaire jyaho wandika uvuga ati: "Ari njye namuvuza cyangwa se sinamuvuza," bitewe n'ukuntu wenda ubyumva cyangwa se n'ukuntu ubitekereza. Ese ari wowe wazanye washatse, yaba umugabo cyangwa se umugore, ukaba warashatse, warangiza ukazana petit frère wawe mu rugo cyangwa se ukazana sister wawe mu rugo, akaza kubaho ngaho, ejo ugasanga ari kugusimbura mu mwanya wa nyir'urugo, ese wabyifatamo gute? Cyane ikibazo wibaza nanjye nkibaza, byandike muri commentaire. Niyo mpamvu rero tugenda twigira muri byinshi, bagenda batuzanira filime zirimo inyigisho zigiye zitandukanye. Tugenda tubaha filime nyinshi nyinshi umuntu yakwigiraho mu buzima busanzwe, ukuntu biba bigiye byifashe. Mu by'ukuri urafata umuntu ukamushyira mu rugo iwawe kuko ari umuvandimwe wawe cyangwa ari umufamiliya wawe, ariko ejo n'ejo bundi usanga ari kugusimbura muri urwo rugo. Ni nka kwa kundi umubosi ahereza umukozi akazi, ariko ugasanga ejo n'ejo bundi uwo nguwo iwaje ari umukozi n'uwaye bosi ugasanga yacabayinze, yagiye mu bindi, byamunaniye, akazi kageze aho kakanga. Kubera iki? Uwo nguwo nyine afite ubwenge yakoresheje, aramusimbura. So ni ikibazo wibaza nanjye nkibaza. Ese Cyusa koko, nk'uko babivuga ko uyu mukobwa Isimbi ahora mu bahungu benshi bagiye batandukanye, koko Cyusa niwe baba bararyamanye bwa mbere na mbere ku buryo amuteye inda, cyangwa Cyusa yasanze ari inzira nyabagendwa, aravuga ati: "Nanjye reka n'ubundi ninyure mu iyi nzira, nikubitiremo ndebe ko byifashe"? Ah, ko ndeba ari urugamba rutoroshye. Cyangwa se akaba ariyo technique uyu mukobwa Isimbi yashakaga kugira ngo atsindire bagiza, atsindire Cyusa, kugira ngo Cyusa yibagirwe bageza burundu. Ese byagakwiye yuko twajya gutsindira abahungu, tugatsindira imitima yabo, ari uko twabanje kuryama nabo, cyangwa ari uko babanje kudutera inda? Cyangwa se twagakwiye kwihangana, akabona kwihangana kwawe no kwiyubaha kwawe ndetse n'agaciro umuhereza n'amarangamutima yawe, akabona kugukunda no kuba yakugira mama w'abana cyangwa se w'ejo hazaza muri famille ye, yifuza ko waba umwe muri famille ye? Ya, niyo mpamvu njya mbwira abantu bose, tujye twigira ku bintu turi kubona kuri filime. Rega bakina ibintu bibaho cyane, ariko twebwe kubera tuba twumva ari filime, ari ibintu bihari biri aho, ariko mu by'ukuri bitewe n'ukuntu umuntu yarabibonye hirya no hino, niyo mpamvu gituma afata umwanya akavuga ngo ngiye kwandika filime yerekeranye n'ibi n'ibi. Ibyo ngibyo tubireke, kari agaciro ko kugira abana b'abakobwa inama, cyangwa se n'abana b'abahungu inama, cyangwa n'abagore bubatse n'abagabo bubatse, bo kugira ngo bajye bamenya: ese ninde uzanye mu rugo? Ese ninde turi gukundana? Ameze ate? Byifashe bite? Ese nakwitwara gute mu rukundo? Cyangwa se n'uburyo bundi wakwitwaramo mu buzima busanzwe. Ntabwo ari ngombwa mu rukundo gusa wiyoberanye, aho ugera mu buzima busanzwe usange n'intarekazi, dore ko ariko babita. Ibyo tubivaho rero, twisubirire ahangaha twiganirire. Ese wowe uri kubibona gute? Ese uno mupapa aremerera ba Rwigema ko umwana we atari bushyingiranywe n'uyu mukobwa? Azemera gushyingiranwa na Isimbi agasiga Iribagiza? Ese biragenda bite? Ese uyu nguyu, uyu muhungu wacu we, ari bwemere gutwara Isimbi asiga Iribagiza urukundo rwe magara bihariye ku bana ubuzima bwe bwose? Shana ikibazo wibaza nanjye nkibaza, ariko nawe andika muri commentaire ati: "Uri ngewe, ngenda icyusa nabigenza ntya, cyangwa se ndi runaka nabigenza ntya." Ese Mukantambara, dore ko ari nyirantambara ari Mukantambara, uru rugamba naruzamo ko ndeba biraba bikaze, ko twagize Imana muri iyi minsi akaba adahari, none ko agiye kugaruka turamwitega iki? Aragira ati: "Njye abo bantu bamvire no mu rugo, nta kuntu batera umwana w'umukobwa umwe inda bavukana ngo amute ajye gufata undi umuvandimwe wiwe ngo abe ari we ugira umugore." Ese ari wowe umubyeyi uri kureba ino filimi, cyangwa akaba ari wowe, wakwemera ko umuhungu wateye inda umuvandimwe umwana wawe yahindukira agahindukira n'undi mwana wundi wawe bavukana, akaba ari we agira umugore? Ese ibyo bintu wabyemera? Ese niko kuri uyu mwana ni uwa Cyusa cyangwa baramubeshyera? Andika muri commentaire, tujye dukomeza tugendane tanu kwa tanu. Ndabakunda cyane, kandi mujye mwumva ko mbahoza ku mutima isaha n'isaha yose, tuzajya tugenda dukurikirana kandi buri munsi. Kora share, subscribe, commentaire hafi aho ngaho, ndetse ubigeze no ku bantu bagiye batandukanye. Nyamuneka kandi subscribe niba utarayikanze, ariko nimba warayikanze nicyo gihe ngo turebe ukuntu tujye kuhatwika hashye koko. Ese murabona hatagiye gushya kwa Mukantambara? Arahatwikara na Fabiola uri ahangaha, dore ko bongeye bakiyunga, Fabiola agasaba imbabazi, Mukantambara akaba yazimuhaye. Ubu noneho amaherezo araba yahe? Icyo nzi cyo hagiye gushya sha. Bitega amaso nanjye mbitega ayandi, nizere ko turaza kugenda tugendana tanu kwa tanu. Murakoze cyane, ndabakunda, muri abantu banjye 100%. Gusa mujye muza tuniterere story. Gusa nimba ari abashaka kugira ngo tuzakorane runo rugendo tugiye gukora ejo bundi kwa 12, waza ukiyandikisha, cyangwa se umuntu uratira commentaire ya mbere kuri ino videwo sha yemerewe kuba yatsindira ino tike. Ngenda muha tike ntaribi, yemerewe kuba yatsindira tike imwe muri tike zizatujyana ahantu tuzaba twagiye. Ifatanya natwe nta mutima mubi, ikiganiro cyangwa se ibyishimo byacu nakagaruka. Ntimugacikwe cyangwa se ngo ugire ipfunwe ryo gutera commentaire.